icyo mfa nuko mwumvise kandi amaraso yanyu ntazayabazwa. Ndimo kwibaza pastor unteza amatwi, watowe nande? We watumwe nande? Padiri n'amakanzu uburimo uri imbere ya kiliziya, watowe nande? Wagutumye ninde? Yagutumye iki? Agutuma kuri bande? Musenyeri n'inkoni yawe y'ubuyobozi, ibyubahiro byawe niba biguhe koko ni byiza, watowe nande? Apotre nawe bishop muvuga mwirirwa mwisaranga imbere y'abantu, mwahuriye he n'Imana? Ufite ubuhamya buzima wageze imbere y'abantu ukabasobanura uko Uwiteka akoze umurimo muri wowe, nakugira inama zo kubanza gufasha ayo manjwe urimo hasi. Ubupastori bwawe zero, ubusenyeri bwawe zero, ububishopu bwawe zero, kubura umudiyakoni cyangwa se umukuru w'itorero zero. Ibyo byose ntacyo bimaze. Kubura apotre zero, kubura padiri zero. Noneho reba isi yose yangiritse kubera ikibazo cya mwene muntu, yemereye umubi araza munyuramo, byose birangira. Iyi si murebe iyi ngiyi mubona iryoheye abantu, iyi si mubona ko ari urudubi rw'amadini menshi, iyi si mubona yuzuye akavuyo k'imisengero utabasha gusobanura ibyayo. Ndababwiza ukuri, ni hataboneka abafata ijambo ry'Imana nk'iry'Imana ngo baryamamaze nk'irivuye ku Mana, rishyira ahagaragara, mberurire kuri uyu munsi ngo hazarokoka bacye. Asengerwaga na ndetse ntiyasengerwaga na Dawidi, uwari hafi kugira ngo azamusimbure kandi ntabwo yari abizi. Umwami amara imyaka 40 ku ngoma, isoza rye riba ribi cyane kubera ko yari yaratoranijwe n'Imana, ariko apfa nk'imbwa. Hari igihe mubyinana n'amadayimoni yambaye umubiri, mugushije ishyano. Urwishyije ishyano ngere mbabwire ngo ararusoma. Nyumvira, afashwe n'ubwoba. Uwatsindaga amahanga, uwaneshaga amahanga abaye umunyabwoba, aratitiye. Reka ronse naho mennye ibanga bamwe baranyibwiriye. Hari igihe kizagera Mwami Yesu agarutse kutujyana iyo mw'Ijuru, ati nimuze bana banjye. Uyu munsi mwiza, uyu munsi tugiye kumvamo iby'Imana. Turasaba kugira ngo buri wese atege amatwi kandi asabe Imana imuhere umugisha mu byo agiye kumva kandi bimugirire akamaro. Reka mbere yuko dutangira tubanze dusenga Imana. Ushimwe Mwami Imana, wowe ufite ububasha n'ubushobozi, uhimbazwe Nyagasani, wowe utuba bugufi ukatugirira neza. Ushimirwe ko kubaho kwacu ari we tubikesha, mw'isi no mw'Ijuru no mu yandi masi no mu mitima yacu, ujye uruhabwe kuzo n'icyubahiro. Tugushimiye aka kanya keza k'ingenzi ubwo tugiye kwiga ibyanditswe byawe byera. Turagusaba cyane kugira ngo ufungure amatwi y'ibitekerezo byacu kumva, gusobanukirwa no guha agaciro ibigukomokaho, kugira ngo Nyagasani mu gihe tukiri kuri iyi si tubashe kukwitegura nk'uko bikwiriye, mu izina ryiza rya Yesu, amen. Ngira ngo aho tumaze iminsi murahazi, ibyo tumaze iminsi twiga murabizi. Turi kuri Sarudi, tuyimazeho iminsi. Uyu munsi reka n'ubundi twongere tuyivugeho. Mu byahishuwe igice cyaho cya kabiri, ibyahishuwe Yohana igice cya kabiri umurongo wa 18 hatubwira iby'itorero rya Tuwatira. Noneho igice cya gatatu nicyo gitangirana n'urwandiko rwandikiwe ab'Isarudi. Tumaze igihe kuri iryo torero, twababwiye byinshi kubijyanye naryo, tubabwira byinshi mu byabayeho. Reka uyu munsi duse naho twongera gusubira ku mateka ho gato cyane. Amateka ho gato cyane, turebe Isirayeli ko yari ihagaze ku gihe cy'abacamanza. Isirayeli nk'igihugu uko yari ihagaze ku gihe cy'abacamanza, niki cyatumye yari ihagaze ityo? Byatewe n'iki kugira ngo babe bameze nk'uko tugiye kubasoma uku nguku? Abacamanza igice cya kabiri guhera ku murongo wa 6 ngo gupfa kwabo mu gihe cya Yosuwa. Mu mateka ngira ngo twababwiye uburyo Yosuwa ari we winjije ubwoko bw'Abisirayeli mu gihugu cy'Ikanani. Amaze kubwinjiza mu gihugu cy'Ikanani bagerayo, aza gufata ibyemeza abwira abantu ko ahisemo kubaha no kugendana na gahunda z'Uwiteka, kandi ko umuntu wese yifuza kujyana nawe n'ab'inzu ye bakwiye gukora batyo. Benshi muri icyo gihe bafashe umwanzuro wo kujya ku Mana no guhera ku ruhande rwayo no gukora iby'ibasaba. Maze bamaze gukora batyo, Yosuwa igihe cyose yarakiriho Abisirayeli bubahaga Uwiteka. Mwumva ko wavuga. Nuko Yosuwa arangije gusezera Abisirayeli, baragenda umuntu wese ajya muri gakondo ye kuyihindura. Yosuwa akiriho
Abisirayeli bakoreraga Uwiteka no mu gihe cyose cy'abakuru basigaye Yosuwa amaze gupfa. Abo nibo bari bazi neza imirimo yose Uwiteka yakoreye Abisirayeli. 8. Nuko Yosuwa mwene Nuni umugaragu w'Uwiteka apfa amaze imyaka 110. Bamuhamba mu rugabano rwa gakondo ye Itimunatihesi mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu mu ruhande rw'ikasikazi rw'umusozi witwa Gashi. Hanyuma ab'icyo gihe umva umurongo nashakaga. Hanyuma ab'icyo gihe bose nabo barapfa basanga basekuruza. Abo bakurikirwa nabi ikindi gihe bakura batazi Imana, haba no kumenya imirimo yakoreraga Abisirayeli. Ngira ngo ku mateka mu gihe mwagiye mwumva ibintu byinshi bigenda bisa, tukajya mu mateka kugira ngo nibura tubashe kubasobanura bimwe mu bikubiye mu mateka, ariko nabyo byari ubuhanuzi. Tugendeye kuri ibi by'amatorero, mwumvise ko batubwiye igihe cy'abacamanza Yosuwa kiriho nabo bavanye mu butayu, bose bubahaga Uwiteka. Amaze gupfa hakurikira ikindi cyiciro utamenya ubwoko bwacyo, kitigeze gishaka kumenya amateka, kitigeze gishaka kumenya imirimo Uwiteka yakoreye bene wabo, maze bakura batazi Imana. Niko Bibiliya itubwiye. Mbega kaga, mbega ishyano kutiga amateka, kudakurikira ibyashize. Ntabwo ushobora kumenya uburyo bwo kwitegura hazaza. Le passé prépare l'avenir. Iyo urimo gusubira mu mateka bigufasha kwisubiraho no gufata ingamba z'uburyo ukwiye kugenda mu gihe cy'ahazaza. Ngiki rero cyakoze ku Bisirayeli. No muri iki gihe hari abantu amatwi yabo atifuza kumva iby'amateka, ngo bumve n'ibintu bitari byiza byagiye bibaho, maze bafata ingamba z'uburyo batazongera kubisubiramo. Iyo ni ingorane, ako ni akaga. Iryo ni ishyano abantu bagusha kuba batifuza kwiga cyangwa se ngo basobanukirwe iby'amateka. Turi ko ya mateka y'abacamanza. Muri icyo gitabo cy'abacamanza batubwira ko umucamanza wa mbere dusoma ku gice cya 3 ku murongo wa mbere kugeza ku wa 11, uwo bita Otineyeli yatabaye igihe byari bikomeye. Abisirayeli bamaze imyaka 40, bamaze imyaka myinshi, bari bamaze imyaka 80 mu gihugu cy'ubunyage. Kubera umurimo n'ubwitange yakoze bwo kuribera abo bantu, bamara noneho imyaka 40 mu gihe cy'amahoro. Umucamanza wundi wakurikiye Otineyeli nawe yaje akazahura abantu mu bukoroni bw'abamowabu, nuwo bita Ehudi. Dusoma mu gice cya 3 guhera ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 31, ahavuga ibya Ehudi, uburyo yakoze arakota nararwana mpaka kuzageza igihe avanye Abisirayeli mu maboko y'abamowabu. Bari bakoronije imyaka 18 yose, ari abakoroni, barabakoronije. Abisirayeli bari mu bukoroni budasanzwe, mu buretwa budasanzwe, maze baba mu mahoro imyaka igeze kuri 80. Saba bonyine, umudamu, umugore yatabaye aho urugamba rwari rumaze kunanirana. Debura afatanije n'umugabo w'ingabo z'Abisirayeli Baraki, Debura na Baraki, mu gihe abanyakanani bari bamaze kubakoroniza, babamaranye imyaka 20 yose. Nta ucira, nta umira, amatungo yabo nta burenganzira bayafiteho, abakobwa babo nta burenganzira babafiteho. Umusaruro ugera ukagenda ukajyanwa mu banyakanani, amoko yaratuye hafi Yerusalemu, abakoroniza bamerera nabi imyaka 20 yose. Urugamba rwarwanywe na Debura na Baraki rwatumye Abisirayeli baba mu gihe cy'amahoro imyaka igeze kuri 40 yose. Murumva ubwitange bw'abantu? Mu gihe abandi baguye, bacye cyane barahaguruka bakora umurimo udasanzwe, abaribera benshi, barokora benshi, maze Imana irererezwa. Ntabwo ari kuri abo bonyine. Reka tujye kuri Gideyoni, twamubabwiyeho. Urebye wenda guhera kunuza ku gice cya 6 cya 7 kugeza ku cya 17, aho batubwira bya Gideyoni, Abimeleki, Shamugari, Yefuta, Tora, Yayiro n'abandi, bigaragaza umumaro ukomeye wo gukora ikintu cy'ubwitange kugira ngo abandi bakire. Niko bimeze no muri iki gihe. Nihatagira bitanga, nihatagira abafata ibyemezo byo kugira ngo bakomere ku Mana, bamamaza ibyayo, babyerekane, babishyira ahagaragara, ndakurahiye, iyi si murebe iyi ngiyi mubona iryoheye abantu, iyi si mubona ko ari urudubi rw'amadini menshi, iyi si mubona yuzuye akavuyo k'imisengero utabasha gusobanura ibyayo,
ndababwiza ukuri ni hataboneka abafata ijambo ry'Imana nk'iry'Imana ngo baryamamaze nk'irivuye ku Mana, bashira ubwo babirishyira ahagaragara, mberurire kuri uyu munsi ngo hazarokoka bake, hazarokoka bake. Yefuta ubushize mu cyigisho kimwize ejo bundi mwumvise ibye umurimo yakoze. Abisirayeli barakoronijwe n'abamoni, babamaranye imyaka 18, babica urupfu n'agashinyaguro. Amaze kubarokora, Isirayeli yose iragenda iba mu mahoro imyaka 6. Yakurikiwe na Ibusani, akurikirwa na Elone na Ebudoni, kugeza igihe cya Samusoni, nubwo yabanje kugoryama akiruka mu ndaya bikamuviramo guhura n'ikibazo cyo kumeneka amaso, ariko ku maherezo ye yaje kwibuka Imana, yaje gusubiza ibitekerezo mw'Ijuru. Imana imutiza za mbaraga, umurimo yarawukoze nk'uko yagombaga kuwukora, none hawukora mu buryo busukuye. Abanyamahanga, Abafilisitiya bari babamaranye imyaka 40 yose, arabicara barangiza, arabicara bamara. Muhere ku gice cya 17, mugende musoma murebe mu gitabo cy'abacamanza kwitanga kwa bake uruhare byagize guhindurira benshi kukugarukira Imana. Abisirayeli bari bamaze mu bukoroni imyaka 40. Icyabayeho nuko mu myaka bahise bamara indi myaka 20 nta kibazo bafite. Tuvuga ibya Elise nawe arwana urugamba ku bisigisigi by'Abafilisitiya bari barasagutse, nawe akashyira mu maboko y'Uwiteka. Abisirayeli bakamaramo imyaka 40 ari abantu b'Imana, bigeza ku mucamanza wa nyuma Samweli. Niki twifuje kugira ngo tuganire aho ngaho? Niki twifuje kugira ngo tubabwire? Bake gusa barahagije. Nubundi bagiye baca umugani ngo bike byiza biruta byinshi bibi. Reka mbwira abatwumva, cyane cyane abitwa ko basenga, mwagiye mutaha amakwe kenshi. Imodoka zirashorerana zikaba uruvunga, nzoka zikuzura ahantu zikaba nyinshi, abantu bagakubita bakuzura, batetsa, abashinzwe serivisi, abaterura intebe, abaranja sara, abadekora, bagenza bati, abashinzwe sonorizasiyo, ugasanga abantu ni benshi. Ariko ye witegereje usanga baherekeje abantu 2 gusa, umukwe n'umugeni. Ibyo biguha isomo, ibyo biguha isomo. Umukwe n'umugeni batuje, batwawe n'imodoka, ntibajya bayitwarira kenshi, batwawe n'imodoka, abantu babagaragiye bajya gusohoka bakabakingurira, babatwaza imyenda, babatwaza ibintu, buri kintu icyo ari cyo cyose, bavunikira abantu bake. Urumva icyo ari cyo? Bake urumva icyo ari cyo? Iyo Matayo tubwiye ngo ubwami bwo mw'Ijuru buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga, wumva ko ijuru rizapfa kugirwamo cyangwa se abantu bazapfa kurijyamo nk'uko biboneye? Bake urumva iki? Bake mu bacamanza bagarura ishyanga ryose ku Mana. Imana irererezwa kubera bake gusa. Icyo gika cy'abacamanza reka duse naho tukimutseho gato. Igice cy'abacamanza, igika cy'abacamanza cyakurikiwe n'icyiciro cy'abami. Isirayeli nta bami yagiraga. Uwari uzi ko ari umwami wabo, wari uzwi ko ari umwami wabo n'Imana yo mw'Ijuru. Kwa kuvuga ngo barashaka abami ngo bayoborwe nk'uko andi mahanga ayoborwa, kwari ukwanga Imana, bari bihitiyemo Satani. Ubwo rero urwishigisha yararusoma, bagombaga guhura n'ingaruka nk'uko Samweli yabibabwiye, na Mose yari yarabibabwiye mu kubara, arababwira ngo muzaramuka mwishakiye abami, muzaramuka mwimuye Uwiteka ngo reke kubabera umwami wanyu, muzaba mugushije ishyano, muzahura n'ibibazo, muzajyanwa ku rugamba, abana banyu bazapfa, muzabingaruzwa mu herezo z'amahanga, muzikurira Satani kandi nawe azaza, muzareba icyo azabakorera. Isirayeli irapfapfana guhera mu mwaka w'1050 kugeza mu mwaka w'1010 Yesu ataravuka, nibwo bimikiwe umwami bita Sawuli. Sawuli azamuka ari umwami mwiza, amasengesho y'urwiherero kwari kuzamuka umusozi, akagenda agahabwa gahunda n'Uwiteka, akavugana n'Imana
uko akwiye kuyobora ubwo bwoko, imisengero uko ikwiye kugenda, akaza akegera igice cy'abatambye Uwiteka yambwiye atya. Abahanuzi bari aho ngaho bakishimira kujyana nawe, bakarwana n'amahanga bakayanesha. Sawuli ubwo bwirasi bwe nako kuba mwiza bimutera ubwirasi, yajya ku rugamba akaza akigizayo abatambye ngo sinshaka ko mu ntambira areka jyewe mbyikorere. Atangira gukora no kujya mu nshingano zitamureba, apfa ubwenge atyo kuzageza igihe afashwe n'amadayimoni. Yasengerwaga na ndetse ntiyasengerwaga na Dawidi, uwari hafi kugira ngo azamusimbure kandi ntabwo yari abizi. Umwami amara imyaka 40 ku ngoma, isoza rye riba ribi cyane kubera ko yari yaratoranijwe n'Imana, ariko apfa nk'imbwa. Apfa nk'imbwa, ajya kuraguza, asigaye avugana n'amadayimoni. Cyokora cyo yarabihembewe, kuko yamubwiye ati buretse sha, reka tuze tukwereke, utuvanye aho twari twibereye. Ntabwo ari Samweli, yari dayimoni wari wiyambitse umubiri. Nkuko abajya kubyina mu mabuwate mubizi, hari igihe mubyinana n'amadayimoni yambaye umubiri. Mugushije ishyano mu bibaya by'ishiti musa. Ntabwo twavuze ibyo bijyanye n'ibya muzika, reka tubyihoreka twikomereze. Ariko urwishigishe nogere mbabwire ngo ararusoma. Sawuli yagiye kuraguza, Sawuli yihaye Satani, aramugaraguza gati, yapfuye nk'imbwa. Wari umwami watinywaga n'amahanga, uwanesheje amahanga, apfa nk'imbwa. Asimburwa na Dawidi yarwanyaga, yangaga. Dawidi amaze kugera ku ngoma, nawe ibigwibye murabizi, anesha amahanga arayacecekesha, agarura Isirayeli ku Mana. Mu minsi mike we byamugendekeye bite? Nawe yarapfapfanye agera ikirenge mu cya Sawuli uwo yari yasimbuye. Dawidi yayoboye guhera mu mwaka w'1010 ageza mu mwaka wa 970 Yesu ataravuka. Muzi ko babaraga basubira hasi. Icyo gihe cyose yabayeho, mu gihe yituye Imana agasuzugura mukoreye ibyiza, yashatse no kugira ngo yubake inzu y'Uwiteka. Uwiteka aramubwira ngo byihorere, izubakwa n'umuhungu wawe, amaraso wamenye ni menshi, ntiyarakijya ku rugamba, yarasigara umuhehesi, yarinda yaruharwa, kugeza ubwo yabicyuriwe n'umuhanuzi. Icyo cyaha cyamukozeho cyaramukurikiranye, bimubera bibi. Cyokora cyo we yagerageje gusoza gahunda ye neza. Dawidi agerageza kwisoza neza, ntiyasoza nka Sawuli. Yasimbuwe nande? Yasimbuwe n'umuhungu we Salomo. Ayobora guhera mu mwaka wa 970 ageza mu mwaka wa 930 Yesu ataravuka. Muri uwo mwaka turahibuka ibintu bikomeye cyane byabayeho. Ishyanga ryari ryunze ubumwe ritangira kwigabanya. Usibye n'ibyo, muribuka ibigwi bya Salomo akijya ku butegetsi, uburyo yasengaga, uburyo abaga imbere y'Imana, kugeza ubwo Uwiteka mubajije ngo niki wifuza ngo nkigukorere. Aramubwira ngo nta kindi kera kirabura, si ubutunzi, si amafarashi, si ingabo zizi kurwana, ahubwo icyo nkwisabiye n'ubwenge. Ubwenge Imana irabumuha, imwongeraho n'ibindi noneho. Ariko mwumve ingorane n'akaga yabaye imbere y'Imana. Nyuma yaho aza kugoryama. Ibya Salomo biteye agahinda. Salomo yatangiye neza, atangira neza. Mbasubiremo ngo atangira neza. Mu gutangira neza, Imana yo mw'Ijuru yari umujyanama we. Matayo igice cya 6:33 Bibiliya iravuga ngo mubanza mushaka ubwami bw'Imana, niho nibindi no gukiranuka kwayo, maze ibindi bizuririho, cyangwa se nibwo nibindi muzabyongererwa. Mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi bizaza nyuma. Noneho ya Mana yari yarabanje imbere, Salomo ayikuraho amaso. Umuneshi w'amahanga afatwa n'ubwoba. Uw'amahanga yubahaga abami bakajya baza buri gihe, buri teka, baje kureba ibigwi by'ucyo Uwiteka akora, baje kureba imbaraga z'umuntu ujegeza amahanga.
watumwe n'Imana, ukorana n'Imana, ya Mana yamuhaga ubwo bubasha, ya Mana yamutsindiraga, ayikuraho ubushobozi, ayikuraho amaso, ubushobozi bwo kunesha burabura, afatwa n'ubwoba, dayimoni z'ubwoba ziramwinjira zimwanja mu bwo. Dayimoni z'ubwoba, dayimoni z'ubwoba zimwanja mu bwo. Ahari icyicaro cy'Imana haba habaye icyicaro cya Satani. Salomo waneshaga amahanga atangira guhindira imbere umushyitsi imbere y'amahanga yaneshaga. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 21 ku murongo wa 8 haranditswe ngo, ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose, umugabane wabo uzaba mu nyanja y'akumuriro n'amazuku, ariyo rupfu rwa kabiri. Nyumvira, afashwe n'ubwoba, uwatsindaga amahanga, uwaneshaga amahanga abaye umunyabwoba, aratitiye, nta kibashije gukora gahunda z'Uwiteka nk'uko zikiri. Wowe aho nta somo hakura, nta somo hakura. Hari abatinya kuvuga iby'Imana, hari abatinya kuvuga iby'Imana. Iyo mvuze iby'Imana ni ukubyerura uko biri, ngo ntiteranya, ntasuzugurwa, ntabiryozwa, batanyica. Reka babwire, igihe cyose mwanga kuvuga iby'Imana ngo mubyerure nk'uko biri, ngo mutiteranya, ngo abantu batazabasuzugura, ngo batazabaryoza ibyo muzaba mwavuze kuko mwashyize ukuri ahagaragara, ikindi ngo batazabiyicira, dayimoni z'ubwoba zikaba zaruzuye mu mitima yanyu. Iri somo rimaze kutwerura riratubwira ngo nta handi abanyabwoba n'abatizera bazagana usibye mu nyanja y'akumuriro n'amazuku. Rutegereze n'urupfu rwa kabiri kandi uzarubona. Nibyo navugaga kare, urwishigishiye ararusoma. Si nibyo gusa, hari abantu bumva ijambo ry'Imana, iby'Imana bigatambutswa, bigashyirwa ku ruhande, ibya Satani bigashyirwa hano, ukuri abantu bakakumva, bakumva ikigomba gukiza ubugingo bwabo, maze barangiza abarimo kumva ukuri kw'ijambo ry'Imana bakanga gufata icyemezo cya kigabo, ngo kubera ko abo basengana bavuga ngo iki, itorero basanzwe basengeramo ryabavugaho iki, mu miryango bakomokaho babifata bate. Mbega ibibazo, mbega ingorane, kwanga gufata icyemezo cyo guhagarara ku ruhande rw'Imana, kwanga gufata icyemezo cyo kujyana na gahunda z'iby'Imana ishaka. Ngo uratinya itorero uturukamo, ngo idini urimo ngo ryavuga ngo iki, ngo ese niba kubona ufashe icyemezo cyo kugendera mu nzira y'Uwiteka ngo bizagenda bite? Reka mbabwire, wowe urimo kumva iyi radiyo, ukaba uteze amatwi radiyo ubuntu butangaje, uyu mwanya ukaba urimo kumva aya magambo, ukagira ubwoba bwo gufata ibyemezo byo kujya mu by'Imana no mu nzira yayo, witwaje ngo batazavuga ngo iki, abo musengana, idini uturukamo, abakuyobora ngo bizagenda bite. Komeza wiyarurira ayo makara ku gahanga, yashire ku gahanga yagwize, ariko uzaba ureba icyo bizakubyarira, uzaba ureba icyo bizakubyarira. Nigeze mabwira ntimizinga izavamo imyibano. Iri juru twirirwa tuvuga turirimba ngo bazarijyamo, abantu bazarijyamo, tuzarijyamo, tuzaritaha. Ijuru ryaduhumuriye, turazamuka turagana Siyoni, abandi twaremewe kuzajya mu ijuru. Wabanje ugatekereza ukibaza, wabanje ugatekereza ugashyira ubwenge ku gihe, wabanje ukibaza impamvu abazarijyamo bafite amabwiriza agomba kubagenga kandi yanditswe muri iki gitabo cya Bibiliya. Abanyabwoba turi kuri Salomo, agira ubwoba, waneshaga amahanga arahindukira none hatitira imbere yayo. Abaheburayo igice cya 4 umurongo wa 8, Bibiliya tubwira ngo uyu munsi nimwumva ijwi ryayo ntimwinangire umutima nk'uko babandi babikoze. Ni bande? Mugende mu basome. Ingaruka bagize nizihe? Byabakozeho. Uyu munsi
ntiwinangire umutima nk'uko babandi babikoze. Bamaze kubikora ntibyaboroheye, nabo byabakozeho. Maze iminsi nganira n'abayobozi b'amadini agiye atandukanye pe, bambwiye amagambo menshi kandi meza, ati rwose Imana ikwiye kudufasha, twaratanye dukurikiza ibintu natwe ubwacu tutazi inkomoko yabyo, twabigiyemo tubishyizwemo ntitwari tuzi aho byavuye, none ubu twifate dute? Bakavuga iyo mvugo. Abayobozi b'amadini aho mudakeka bakomeye bayayobora bakabaza ati se tumaze gushyirirwa ukuri ahagaragara, ijambo ry'Imana ryaravuzwe, ni ukuri twasanze ibintu turimo, imihango ipfuye, imigenzo ya gipagane, ibifite inkomoko ahantu tutazi, twashyizwemo n'abantu batwigishije maze badushyira imbere kanuni za kanisa, gahunda z'amatorero, tutazi ibyihishe inyuma yabyo. Ntibabiza babitwigishije, ariko twe tumaze kubimenya, none twifate dute? Reka nanjye mbaze, nanjye mbibarize, mbabaze, nkubaze, we muyobozi w'itorero runaka, we muyobozi w'idini runaka. Ntabwo navuga abambajije, ariko nabajijwe na benshi bajye bakurikirana iki kiganiro, cyabagiriye akamaro, cyagiye kibashyira ukuri ku ijambo ry'Imana ahagaragara, n'ibintu byinshi cyane bihishe mu matorero bipfuye byaturutse mu mihango ya gipagane. Batese tubigenze dute? Twifate dute? Tubikore dute? Nanjye ndababaza iki kibazo. Nunanirwa gufata ibyemezo bya kigabo ngo uharanire ko wowe n'abo wigisha bamenye ukuri bakanakugenderamo, ngo ibyo bibe intego yawe kuko umaze kumenya ukuri kandi nawe ukwihamiriza. None se inshuti y'Imana, gusenga kwawe urabona bikikumariye iki igihe umugambi utari mu bwenge bwawe? Mbwira, tekereza. Abapastori barantelefona, abayobozi b'amakanisa barantelefona, abayobozi b'amadini barantelefona. Natangajwe n'umwe ntatekerezaga ko yantelefona, arambwira ati ko tugushije ishyano, ko dufite ikibazo gikomeye. Arambwira ati wambabariye mukamabiri y'abyigisho ngakurikirana amateka y'ibi bintu kuko bikomoka iwacu, maze nkafata ibyemezo bya kigabo. Atariko ntuzamvuge kuko bararabanyishe, bamerera nabi. None gusenga kwawe nshuti y'Imana bikumariye iki igihe umugambi atari wo gufata ibyemezo bya kigabo ngo uharanire ko wowe ubwawe n'abo wigisha bamenye ukuri kandi bakanakugenderamo? Nkongera ikindi kibazo se, urabona abantu abo ngabo uhagarara imbere uyobora, ubaganisha ahagana he? Uberekeza mu kihe cyerekezo? Mbwira nawe, mbwira, urabona abantu baganisha he? Usibye n'icyo, ese rwose nkwibarize, birarangiye ivuze wowe n'abo bayoboke uhagarara imbere, urabona amaherezo yanyu yaba meza yaba mabi? Ubwawe jija, gerageza gufata kugira ikintu wowe ufashe iki, urabona amaherezo yaba yahe? Reba ibyo urimo, reba kuri ijambo ry'Imana kwashyizwe ahagaragara, reba ibya gipagane byashyizwe ahagaragara, urabizi ubyicayemo, murabyizihiza ku manywa na nijoro, inkomoko yabyo twarayivuze. None urabazwa ngo birarangira mutsivuze wowe n'abo bayoboke bawe uhagarara imbere, amaherezo yanyu uko wowe uyabona, ni meza ni mabi? Urabona meza ati? Ndimo kubaza cyane cyane abayobozi bagiye bantelefona, n'abandi bose batigeze bantelefona, ariko nabo bafite ibyo bitekerezo, bavuga ati se tubu turabigenza dute? Reka rero se naho menye ibanga. Bamwe baranyibwiriye ko bagifite agahe gato ko kurya ku mugati, murumva? Baranyibwira ngo twebwe bamwe
turacyafite agahe gato ko kubanza kurya ku mugati, tuzafata icyemezo nyuma kuko twamaze kumva ukuri kw'ijambo ry'Imana kandi kwagudushyiriwe ahagaragara. Niko se nshuti, ako kamanyu k'umutsima se yewe nyiranzihanejo we, ako kamanyu k'umutsima kazakumarira iki? Imigani irakubwira ngo ntukiratane ibyejo kuko utazi icyo uwo munsi uzacyana. Uzi kugira ngo umuntu abone ukuri kw'ijambo ry'Imana, uzi kugira ngo umuntu abone ukuri kwashyizwe ahagaragara, uzi kugira ngo umuntu yerurwe ibintu arimo, uzi kugira ngo umuntu anyurirwe mu mizi, ishingiro ry'imyizerere ye ijugunywe hejuru, agaragare nk'uwambaye ubusa kuko ishingiro ry'imyizerere ye bifite inkomoko mu mihango ya gipagani. Narangiza kubwira ati none ko ngishakamo umugati, ko bakimpa umugati, ndabigenzane, uwaba ntegerejeho gato. Niko utegerejeho gato bizakugendekera bite? Uzi urupfu ruzakugeraho ryari? Uzi ufite igihe kingana iki cyo kubaho hano muri iyi si? Uzi byaba bizarangira ryari? Reka mbamenere ibanga. Mu binyejana byose kugeza mu isoza ry'uyu murimo, ibinyejana uko byagiye bikurikirana byose kugeza mu isoza ry'uyu murimo, nta na rimwe na busa Imana yigeze ibura abayihagararira cyangwa se ngo ibure abayivugira. Oya, ntiyigeze ibabura. Itangira igice cya 6, Nowa n'umuryango we bararokotse kubwo kwamamaza ubutumwa bwiza bwari bugenewe ab'icyo gihe. Abandi barasetse, barabasekereye, barabapinze, barabasuzuguye, banze kwifatanya nabo, n'abari bifatanije nabo baradohoka. Uyu muryango w'abantu bake cyane batageze ku 10 namba ku Mana wararokotse, abandi bararimbutse. Ahari harubatswe Uriya Bakaruda, muri Uriya Bakaruda hari harubatswe umunara w'Ibabeli. Aho ngaho imiryango yose itari igitekereza Imana, hari umuntu umwe warokotse, Aburahamu, ahaguruka muri iyo Uriya Bakarudaya. Uwiteka aramubwira ngo va muri aba bantu, vamo, ngwino ngene guhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha kandi nzabana nawe, ingorane ntuzakuvuma, nanjye nzamuvuma, azahura n'akaga gakomeye cyane. Nkugize nk'Imana, abantu bose bazakenera ibyanjye bazajya bakunyuraho. Nubwo yagize intege nke, ariko bigaragara ngo muri icyo gihe yari umuntu koko w'Imana, yari umuntu warokotse. Itangiriro igice cya 39, bene se Yosefu bamaze kumwanga no kumujugunya, akanagurishwa, akagenda, yanambye ku Mana kugeza ubwo yaragiye gufatwa ku ngufu. Umugore arabigerageza, ariko kunamba ku Mana kwe kwatumye imigisha y'Uwiteka yiyongera, ibintu biba byiza. Reka mbabwire, nta munsi n'uyu nabusa Imana izigera ibura abayivugira, nta nubwo izigera ibura abayihagararaho. Uzabyange, uzapinge, uzasuzugure, uzange kujya mu ruhande rw'Imana, ariko igihe cyose uzabukora utyo, mu bitekerezo byawe hajye hinjiramo ngo ntabwo bose bapfuye urwo mpfuye. Ibyo bifate mu bwonko byinjiremo, ntabwo bose bapfuye urgupfuye. Kuva igice cya 1 n'icya 2, umuryango wa Jokebedi, umuryango Mose yavukiyemo, abandi b'Isirayeli bose nta utekereza kugira ngo yibaze ku by'igihugu cy'iwabo cy'Ikanani. Uwo muryango urabizirikana. Mu gihe abana b'imfura barimo gupfa batazi umugambi Satani bafitiye, undi muryango namba ku mwana wabo, bamutoza guhera kiri umwana amateka, amabwiriza, amagambo y'Uwiteka barayamubwira Mose, akuraza Imana. Nicyo cyatumye yegurirwa kuyobora ubwo bwoko. Umuryango umwe urasigara mu gihe abandi bose bari bamaze kutuwiteka. Kubara igice cya 13 n'icya 14, amateka y'Abisirayeli aratubwira iki? Ibyemezo bifatwa n'abagabo b'intarumikwa. Abagabo bafashe icyemezo cya kigabo, baravuga bati dukurikije ibitangazo Uwiteka dukoreye, iri shyanga ryose rikaba ririze ryanze kugikanane no kwinjirayo,
twebwe turajyayo, Bisirayeli mwe nimuze tugende, tuzabamira bunguri, tuzabarya nk'uko umuntu arya imitsima, tuzabamarira ku icumu. Imana yabanye natwe kera, izongera ibane natwe kandi yiteguye kudufasha. Tuzabatera mu izina ry'Uwiteka. Bose baradohotse, Yosuwa na Kalebu banamba ku Mana. Ibyo bikubera isomo, bikubera isomo wowe wananiwe gufata ibyemezo byo kugira ngo ukomere mu Mana, uyikomeremo, uyikomereho. Abacamanza se ntabwo twababwiye? Otineyeli, Ehudi, Debora na Baraki, Gidiyoni, Shamugari, Abimeleki, Tora, Yayiro, Yefuta, Ibusani, Erone, Ebudoni, Samusoni, Eri na Samweli. Ibigwi byabo ugenda ubirebe mu gitabo cy'abacamanza, ugenda ubirebe mu bitabo by'amateka y'Abisirayeli, maze wumve. Bake cyane banamba ku Mana, bagarura abandi ku Mana, bamara igihe bari imbere y'Imana, nta kibazo gihari. Yesaya ubwayo, igice cya mbere, ubwo twavuye mu bacamanza twakomeje mu mateka y'Abisirayeli, muri izo ngoma z'abami baho, uko byari bimeze, uko byari byifashe. Uwiteka ari amagambo yavuze ku gice cya mbere umurongo wa 9, amagambo asobanutse avuga ngo, iyaba Uwiteka Nyiringabo ataradushigarije igice gito cyane cy'abantu barokotse, tuba twarabaye nk'isodomu tukamera nk'igomora. Iyaba Uwiteka ataragize igice gito cyane yisigariza, igice gito cy'abarokotse, mu gihe abandi bose bari mu ndiri y'abapagani, mu ndiri y'ubugome, mu ndiri yo kugomera Imana, tuba twarabaye nk'isodomu tukamera nk'igomora, tuba twararimbutse, tuba twarakoye, tuba twarashize. Biraguha somo ki? Uko bacye urumva icyo ari cyo? Bacye hari icyo wumvamo? Ese urimo? Abo bacye urimo? Abo bacye bafite ibibaranga mu isoza ry'icyigisho turaza kubireba, urimo? Abo bacye bafata ibyemezo bya kigabo, gukomera ku Mana, kuyinambaho, kugendana nayo, kwihanganira bagerageza, kwemera, guhagararira ukuri, kugushyira ahagaragara, kukwatura, kudakikira icyaha na nyiracyo. Abo bacye urimo? Ndakubaza, urimo? Reka tuvaho ngaho tujye ku gihe cya Yesu. Luka igice cya 2 ku murongo wa 2 kugeza ku wa 20. Abungeri bajya kuramya Umukiza, abungeri bajya kuramya Umukiza, abari ku gikumbi, ku gikumba, abari mu ishyamba bajya kuramya Imana, marayika babonekera bagana ku Uwiteka aho yavukiye. Abatambyi ntibari aho se? Ntibarimo gusenga Yerusalemu? Abasadukani ntibari buzuye urusengero n'amasinagoge? Abafarisayo ntibari aho ngaho? Rubanda ruciye bugufi, bake cyane, abashumba insuzugurwa, bajya kuramya Imana. Hari isomo hakura? Bajya kuramya Imana, hari isomo hakura? Aba bake cyane, urumva icyo ari cyo? Urumva icyo ari cyo? Erega iyo twababwiye bake, ariko muzajya nabo iby'abavodwa bahanganye na Roma, Yohana Wycliffe nabaza bunganira, Pierre Varudo nawe nuko, Yohane Husi, Martin Luther, Ulrich Zwingli, Yohane Calvin cyangwa se Jean Calvin, Yohane Knox. Ntabwo mwibuka imirimo bakoze? Sibo dukesha ubuprotestani? Sibo dukesha ibingibi turimo kuvuga? Sibo babaye abambere kugira ngo banambe ku Mana? Reka rero ngira icyo nivugira. Hari n'igenzi imya telefone kubera ubwinshi bw'abantu. Iyi minsi bwo noneho barantutse baranyandagaza, batushize ibyacu ahagaragara uri umugome. Ubwo bugome ndakabukomeza iteka ryose. Ushize ibyacu ahagaragara, bone yaba byari byiza? Ati kuki weru ugashyira ibyo kuri ahagaragara?
ukerekana ibyo tubabona iyi mihango yavuye ko abandi babicecetse wowe wabivugiye iki? Mwarakoze kuntuka, mwarakoze no kubyumva, icyo mpfa nuko mwumvise kandi amaraso yanyu ntazayabazwa. Icyo mpfa nuko mwumvise kandi amaraso yanyu ntazayabazwa. Ugira ngo abantu ntibambwiye amagambo menshi, bamwe mu bakomeye barambwiye bati niko ko twatinye kuvuga biriya bintu uvuga, wowe wabitinyutse ute? Nyumvira baba dayimoni b'ubwoba tujya tuvuga. Bafata abapasitore, bafata ababwiriza, bafata abigisha, bafata abantu bose bavuga iby'Imana ngo bazi iby'ukuri, banze kubishyira ahagaragara, ngo batinye kubivuga. Namwe mwanze kwera ukuri ngo mugushyira ahagaragara, ururiya bo mwigisha namwe ntiruzabasiga. Bibiliya avuga ngo nimbwira umunyabyaha gupfa kuzapfa, nawe ntumuburire umwihanangiriza kuva mu ngeso ze mbi, azapfa nzakugereka ku gahanga amaraso ye. Ariko nimbwira umunyabyaha gupfa kuzapfa, nawe ukamwihanangiriza, umwerurire ukamusaba kuva mu ngeso ze mbi, akabikora akarokora ubugingo bwe, nawe ubwawe uzaba uburokoye. Abantu nibabwirwa iby'Imana kandi berurirwe, bashyirirwe kuri ahagaragara. Kuraryana, ariko icyo nkunda guca mu ziko ntigushya. Imana yabwiye Ezekiyeli ngo genda ubabwire, bakumva batakumva, n'ubundi ntawe uyobewe ko ari inzu y'abagome. Abayobozi b'amatorero, abayobozi b'amadini baracecetse ngo ntabwo bavuga ukuri, ngo batiteranya. Reka dango twebwe twaratinye, ngo ariko cyo kora cyo ngo Imana izajya iguha umugisha. Wese kusabira umugisha wo kucyuta ushaka. Icyo kora cyo mwarakoze kuwusabira, n'abawusabira murakoze. Mwebwe aho mwicaye murakora iki? Murakora iki? Murumva nta rubanza mufite? Ngo Bibiliya bintu ngo natwe tugeze kubisoma, ngo ariko dufite ubwoba bwo kuzabivuga. Mwashyize ukuri hagaragara, mukakuvuga mukakwerwa ko ntacyo muzaba. Ntacyo. Wari wasoma igitabo cy'umugenzi se ngo kikwereke ukuntu intare zari ziziritse? Ariko bwo banamutiringira, barakimiranya, bariruka basubira inyuma. Maze mugiye mu Kristo we yajijinganyaga, muryegera amubwira ngo ngwino tambuka, komeza ugende, intare ziraziritse. Abatonoma bose Yesu yaravuze ngo abo ntimuzabatinye, ntacyo bavuze imbere yanyu. Ntacyo bavuze imbere yanjye. Kubera iki? Bica umubiri ntibagera ku bugingo, bica umubiri ntibagera ku bugingo, kandi nta nicyo banabutwara. Turi mu gihugu gifite amategeko. Uzashyira ukuri ahagaragara, ukwerure, ukuvuga uko kuri, maze uzarebe ko hari icyo uzaba. Yemwe abanyabwoba mwe mwanyumvise, mwirirwa mutanga inama, musabira imigisha abandi, mwebwe muvuga ngo twe waratinye, nta n'isoni ufite, ukanubahuka ukanabivuga ngo ngiye ngo ndabizi, ngo ariko ngo natinye kubivuga, ngo yewe ngo rwose ngo abantu ngo nibiharamagara. Wese kuki utavuga ukuri gushyira ahagaragara? Icyo cyonyine ni icyaha uzaryozwa. Bwira abantu bumve cyangwa se be kumva, n'ubundi ntawe uyobewe ko ari inzu y'abagome. Ibyanditswe byera rero biradushyirira ahagaragara ukuri. Uko kuri kugomba guca mu ziko ntigushye. Ntabwo gushya kuko ari ukuri nyine. Abazasoza umurimo, turacyari kuri cya kibazo cya bacye cyane. Abazasoza umurimo, uretse mwumve ibyahishuwe ahagaragaza uburyo ikiyoka ari we Satani agambire kugira ngo atsotsobe ubwoko bw'Imana bumareho, agerageze kugira ngo asibanganye iby'Imana mu bantu. Byanditswe byera biratubwira ngo mwisoza ry'uyu murimo, muri iki gihe turimo giheruka, ese abanamba ku Mana barahari pe barahari, kandi Imana bayikomeraho ku manywa na nijoro. Umva ibyahishuwe 12:17, icyoka kirakarira wa umugore n'itorero. Icyoka ni Satani, kiragenda ngo kirwanya abo mu rubyaro rwe basigaye, bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Bafite ibyo bitondera, bafite uko bahamya, ibyo bikabaranga ubwoko bw'Imana. Satani nkiti nkakayakaya, nkagenda nkarwana nabo intambara ya nyuma. Reka mbabwire, ararwana Satani, akarwana inkundura. Ikiza cyararwana
ariko defete ye ni uko atari umuneshi. Ararwana akisararanga ndetse inshuro nyinshi ukagira ngo n'Imana yatsinzwe, ariko siko biri. Uwiteka ntajya atsindwa, nabe ntibajya batsindwa. Afazari bashiramo umwuka bakiramya Imana. Ntago mwibuka ibigwi byabo twababwiye se? Bagiye bicwa bavuga bati Mana ubabare kuko batazi icyo bakora. Nguko rero ko umurimo uzasozanya icyubahiro. Muri iyi nkubiri rero idasanzwe y'urudubi rw'inyigisho, ubwo ababwiriza twamaze kubishyano n'ishyano twabaye benshi, amadini ari uruvunganzoka, imyizera ari myinshi kandi itandukanye, ubwo Bibiliya nyinshi zirimo gucapwa zandikwa mu maverisiyo menshi agiye anyuranye ngo hakurikijwe ibihe tugezemo, ubwo imyumvire n'imitekerereze y'abantu kuri iki gitabo cya Bibiliya igiye itandukanye. Ab'Imana bagomba kunamba kuri yo, bagomba kunamba kuri yo kandi bakayikomeraho. Mutese ayo magambo y'amateka n'ibyo tubwiye bihuriye he na Sarudi? Abagorozi nababwiye bashyize ukuri ku ijambo ry'Imana hagaragara, bakugendeyemo imyaka n'imyaka, abuzukuru n'abuzukuruza babo bataye Uwiteka. Ese ko tumaze igihe tubabwira uburyo bari bataye Imana, uburyo bari bamaze kugoryama, uburyo bari bamaze gupfa mu bwenge, kugeza ubwo bagize izina ry'uko bariho, ni kubyahishura Yohana igice cya 3 wahavuga ibya Sarudi havuga, kugeza ubwo bafite izina ry'uko bariho nyamara ari intumbi. Ese koko abo ba protestanti bari bakomeye batyo? Twavuze ibigwi bya bacye muri bo, bari barajegeje uburayi bagacecekesha Roma yari yaramaze abantu ibica, ngo ntabwo bavuga rumwe nayo, ngo ntabwo bigisha ibyayo, ngo ntabwo bagendera ku myizerere nk'iyabo. Abo bantu koko barapfuye barashira, bapfa bahagaze, nabo baza guta Imana? Kangira icyo mbabwira, bimwe mu bitabo byanditswe kugira ngo bikangure abaprotestani basubire ku murongo muzima w'intego bari bafite bagitangira, ni ibitabo byanditswe n'uriya mugabo bita John Bunyan cyangwa se John Bunyani. Biriya bibiri bikubiyemo ikintu bita gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera mu buryo budasanzwe. Buri mu protestani wese yava akagera, si ukumwinginga, si ukumuhendahenda, abwirijwe kwiga akamenya ibiri muri biriya bitabo, akamenya uko akwiye kwikiranura, akamenya uko urubanza rwe rukwiye kuvanwa hagati ye n'Imana, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Biriya byaje bije gusubiza abaprotestani ku murongo w'imyizerere mizima ihagaze ku ijambo ry'Imana. Nituramuka tubonye akanya nzabanyuriramo muri make ibya biriya bitabo mutunze, mwiga, musoma, mukumva na amateka aryoshye ariko mutazi igihishemo, umugambi wabyo, ikiza cyabyo, icyo byari bigambiriye. Biriya byari bije gusubiza ku myumvire mizima abaprotestani kugira ngo basubize kuri gakondo yaba abandi bahagurutse ba Yohani Wycliffe, ba Pierre Varudo, ba Martin Luther n'abandi bose bari batangije ubugorozi bwa giprotestani, bashaka kugorora inyigisho zari zipfuye, bashaka kwerekana kumunyabyaha akizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Ngiyi impamvu yatumye biriya bitabo byandikirwa yemwe bavandimwe ba protestani, kugira ngo tuzabyige twumve icyo Imana itubwiramo. Imyandikire yacyo, imyandikire yabyo, imyandikire ya biriya bitabo, igihe byandikiwe n'ababyanditswe n'umugambi nuko byari bimeze muri icyo gihe, nabyo umuntu azabibanyuriramo mu magambo make avunaguye. Ariko mumenye ngo aba protestani bagomba kumenya ibyanditswe muri biriya bitabo. None ko mu Burayi bari bapfuye ubwenge, bakaba bari bahawe umuburo muri biriya bitabo, kandi bakaba barashinjwaga n'Uwiteka ngo mufite izina ry'uko muriho nyamara muri intumbi. Ese hari icyakozwe? Ese baba barasubiye ku murongo? Ese byarabashobokeye? Deka da, ahubwo mwumva ikintu gikomeye cyiza cyabayeho. Buriya nta bapfira gushira, benshi baguye mu bihugu by'Uburayi niho ubwicanyi bwarimo kubera, ariko reka mabwire, hari abandi baguye mu nyanja, hari abandi baguye mu mashyamba, hari abaguye mu bihanamanga, hari abaguye aho bari bihishe, abo bose barapfuye. Amateka nabashije kwegeranya atugaragariza miliyoni zigeze ku 105
mu bitabo hirya no hino nagiye ngusanya miliyoni zigeze ku 105 zapfuye ari inzirakarengane bazize gutotezwa nuko batarimo gukurikiza ibyo Roma yigishaga. Benshi bemeye kwijugunya mu mazi bakafata ibiti bakabihambiranya bakabijyaho kugira ngo barebe ko byabambutsa. Hari abambutse inyanja Mediterane bagwamo, hari abambutse inyanja y'amajyaruguru bagwamo, hari abambutse Atlantika bagwamo, ariko hari abarokotse bagera muri Amerika. Igihugu bisi igihugu gishya gisa naho cyavumbuwe mu myaka mike cyane ishize. Icyo gihugu rero cy'Amerika ubu nicyo tugezeho. Uburayi turabusezereye, ariko niba se tugiye gusezerera Uburayi, abanyamerika bo bitwaye nkuko bikwiriye. Shima Imana umwete bagize bageze muri Amerika bahunze ubwicanyi bwaberaga mu Burayi, ukuntu biteguye, ukuntu basengaga, ukuntu bari barashyize Imana imbere, kugeza nubwo babyanditse ku mafaranga yabo ngo in God we trust, mu Mana honyine niho dufite icyizere. Mwitegeko nshinga babishyiramo gahunda nyinshi zikazijya zitangizwa no gusenga, kurahira k'umuyobozi akarahira afashe kuri Bibiliya, kuko bahaga agaciro Imana. Aba protestani bari bagiye muri icyo gihe bubashye Imana, kandi Imana yabahaye imigisha myinshi. Ntimukabona ari igihugu cya mbere giteye imbere ku isi, imigisha yose kikomora ku Mana. Nguko rero ukuntu abacitse ku icumu bahungiye muri Amerika. Ese aha tugeze hari aho byaba bifitanye isano na Bibiliya? Icyo nkundira rero Bibiliya n'ubuhanuzi, urabyiga wajya mu karindagira. Iyo nta guca bugufi kukurimo, iyo nta gushakashaka kukurimo, iyo nta kubaha Imana kukurimo, ujya muri Bibiliya ukarindagira, ibintu bikakwihisha, ukabona biravangavanze. Bamwe bakanafata n'umwanzuro bavuga ati tubonye ko atari ijambo ry'Imana. Muzabyumva, izo mvugo muzazumva. Abandi ngo Bibiliya ni inyanja, abandi ngo nabayobera amatagatifu. Ni Imana ibaye yaratubaye amayobera, yarabaye iduha ibintu bimeze nk'inyanja, yaba ari ingome bite nuko aba yaraduhaye ibintu by'amananiza. Bibiliya irasobanutse, ahubwo abantu nibo badasobanutse. Uko kudasobanuka kwawe rero, uko kudasobanuka kwawe gutuma iby'Imana bidasobanuka mu bwenge bwawe, usaba Imana igukiza ubwo bujiji. Ndimo kwibaza pastor unteza amatwi, watowe nande? Watowe nande? We watumwe nande? Agutuma yagutumye iki? Mwahuriye he? Padiri n'amakanzu uburimo, uri imbere ya kiliziya, uri imbere ya kiliziya, watowe nande? Uwagutumye ninde? Yagutumye iki? Agutuma kuri bande? Musenyeri n'inkoni yawe y'ubuyobozi, ibyubahiro byawe niba biguhe koko ni byiza. Watowe nande? Umara gutorwa watumwe nande? Amaze kugutuma yagutumye iki? Agutuma kuri bande? Apotre nawe bishopu, muvuga mwirirwa mwisaranga imbere y'abantu, mwahuriye he n'Imana? Mwahuriye he nayo? Ufite ubuhamya buzima wageze imbere y'abantu ukabasobanura ko Uwiteka akoze umurimo muri wowe? Muyobozi w'ikanisa niba na ba bishopu na ba apotre na ba pasitori bababona n'udufaranga, nkawe muyobozi w'itorero, muyobozi w'ikanisa utajya unahembwa, uvunikira n'ubusa gusa, we watowe nande? Uyoborwa nande? Utumwa kuri bande? Umurimo kubatiza no kubwiriza, nibyo wahamagariwe, cyangwa wahamagariwe kugira ngo ubanze usange Imana? Uwo mucyo numara kukumurikira maze nawe ugende ukwize mu bandi. Ariko bundi ni gute wavuga ngo urashaka Imana? Ni gute wavuga ngo urashaka kujya mw'Ijuru? Ni gute wavuga ngo urashaka kuzajya kubana na Yesu utaziranye nawe, ntaho mwahuriye? Ni gute? Ni gute? Nawe icara utekereze, ushyire ubwenge ku gihe. Ni gute? Gute ko ari byo mbabaza? Dore rero reka mbabwire bantu muteze amatwi radio ubuntu butangaje, byanga byakunda hagomba kubaho kubonana n'Imana mu nzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha, ukagirana amasezerano nayo kugira ngo uzajye mw'Ijuru. Niba atari ibyo, umva inama, ukaba wumva iyi mvugo utayumva neza, utanayisobanukiwe,
nakugira inama zo kubanza gufasha ayo manjwe urimo hasi. Ubupastori bwawe 0, ubusenyeri bwawe 0, ububishopu bwawe 0, kuba uri umudiyakoni cyangwa se uri umukuru w'itorero 0. Ibyo byose ntacyo bimaze. Kuba uri apotre 0, kuba uri padiri 0. Sanga Imana ujye wayisaba ibanze ikwereka uko uteye, ikwereka ububi bwawe, ikurondore, ikwereke kuri mubi. Nimara kwereka kuri mubi, ukorana ubwiyunge hagati yawe nayo, ujye kuvuga iyuzi. Erega jya ubabwira gutya, ndi umugabo wo guhamya ibyo, iyo nzira ndi umugabo wo kuyihamya. Dore ko indirimbo yatangiye ivuga ngo abantu bo muri iki gihe barabwirwa nyamara kumva ntibashaka kumva. Ntushaka uzabyihorera, uzabuhima nikora se? Uzabyihorere rwose, uzabyihorere. Iyi nzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha, yemwe kereka udatunze Bibiliya uyinyure, byanga byakunda. Nutayinyura, iryo juru urimo gutekereza urarirota. Ntabwo ari kwa nyoko wanyu, si kwa bene wanyu, si kwa so wanyu winjira uko ushaka. Ni ijuru ry'Imana rigomba kugibwamo n'abihanye bakabarirwa ibyaha. None barakubwira ngo sanga Imana, yibaza ububi bwawe, yegere uyisabe ikwereka ububi bwawe, ikwereka amahano yawe, ukarahira. Dore bamwe ko bihaye ngo iyo nyigisho ngo nituyumva neza. Ntuyumva neza nyine kuko amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Urupfu rurakugenda mu matwi ntiwumva. Yaba wumvaga wabasha gucenga, ariko ujye ucenga. Nanjye nagize amakenga, imvuga ivuzwe n'umuntu umwe, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ubwo nikora ibintu ndimo nibyo by'ukuri. Uyu munsi mu ntega amatwi neza, hari urubanza ruri ku mwana w'umuntu akwiye gukatirwa urwo gupfa, kubera ko hari imirwano, hari imvururu, hari amacakubiri, hari ibibazo byabayeho mu ijuru. Ntabwo icyo dosiye uzayirokoka nuramuka utegereye Imana ngo wiyunge nayo. Niyo dosiye yonyine se? Tujye mu Itangiriro igice cya mbere, ariko mukurikire mwumve Itangiriro igice cya mbere. Haranditswe ku murongo wa 3 ngo Imana iravuga iti nihabeho umucyo. Mwumve, Imana ibona ko umucyo ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Muzirikane iby'iryo jambo. Tujye ku murongo wa 9. Imana iravuga iti, wenda duhere ku murongo wa 6. Imana iravuga iti nihabeho isanzure ry'amazi, nihabeho isanzure hagati y'amazi, rigabanya amazi n'andi mazi. Imana irema iryo sanzure, igabanya n'amazi yo munsi y'isanzure nayo hejuru yaryo, biba bityo. Imana yita iryo sanzure ijuru, buragoroba buracya. Uwo ni umunsi wa 3. 9. Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru ateranire hamwe, ahumutse haboneke, biba bityo. Imana yita ahumutse ubutaka, iteraniro ry'amazi ryita inyanja. Imana ibona ko ari byiza. Reka nkomeze njye ku murongo wa 12. Haranditswe ngo ubutaka bumeze ubwatsi, ibimera byose byera imbuto zikwiriye amoko yabyo, n'ibiti byera imbuto zirimo utubuto twabyo zikwiriye amoko yabyo. Imana ibona ko ari byiza. Ndambutse tujye hakurya, umurongo wa 18. Kandi bitegeka amanywa n'ijoro, bitandukanye umucyo n'umwijima. Imana ibona ko ari byiza. Ubwo ni ku murongo wa 18. Tuva aho ngaho ngiye ku murongo wa 25. Haranditswe ngo Imana irema inyamaswa zo mu isi nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo nk'uko amoko yayo ari, n'ibintu byose bikuruka hasi nk'uko amoko yabyo ari. Imana ibona ko ari byiza. Abakurikiye amasomo mbasomeye yose aragenda avuga ngo Imana ibona ko ari byiza. Ijambo byiza, ijambo byiza, ijambo byiza, ijambo byiza. Mukurikire rero. Nikoye umuntu ugonze umukindo mu mujyi wa Kigali ahanwa ate? Uwaba yarigeze kuwugonga ngira ngo yakumva iki cyigisho neza. Ugonze umukindo wonyine, ibi biti tubona, ubu butaka tureba, ibi byatsi turobora, ikintu cyose cyitwa ko cyaremwe, Uwiteka kiremye ari cyiza cyane. Imana imaze kubishyiramo umuntu araza arabyangiza. Ahereye kuri byose, nta na kimwe yashigaje. Nta na kimwe. Niba umukindo se baguca miliyoni, umuntu urimo gutega amatwi radio ubuntu butangaje,
ubu Imana ikubajije ibiti by'umurenge nako si by'umurenge umudugudu wonyine ibyatsi biwurimo n'ibiti biwurimo byataye isura kandi nyirabayazana nta wundi ni umuntu wabona ikiguzi jya wicara urye unywe utazi urubanza ufitanye n'Imana. Noneho reba isi yose yangiritse kubera ikibazo cya mwene muntu yemereye umubi araza munyuramo byose birangirika. Ibyo umuntu yari yahawe gutegeka byose bitisura kubera umwana w'umuntu. Dosiye y'ibyabaye mw'Ijuru ku gahanga kawe, dosiye y'ibyabaye mw'isi n'uburyo isi yataye isura ku gahanga kawe. Ushaka kerere ndogo ugabanya ijwi, ugabanya umwirato, wumve ko ufite urubanza rukomeye rugomba gutuma usanga Imana byanga byakunda. Sanga iyo Mana rero yisangira kwakira. Ntuzihe guhangana n'ibintu bikurusha imyaka, ntuzihe guhangana n'ibintu bikurusha amaboko, ntuzihe guhangana n'umunyembaraga. Ntabwo wabishobora, nta nuzanabibasha, nuzabigerageza azagira ngo yatsinze, ariko ijambo ry'Imana kuri kwayo kuzatsindana icyubahiro umunsi umwe azumirwa. Uwo mwuka mubi wo kwanga no kwica no gushaka gucecekesha no gukuraho iby'Imana warakomeje, ariko bibi by'ubusa. Agati gateretswe n'Imana ikajya gahungabanywa n'umuyaga. Ibishoboka. Abarundi baca umugani ngo buke buke bukomeza igihonyi. Bisobanura iki? Uwitonza amira ibinoze. Iyo ugiye gake ukira kuba uri mukuri, ukuri kurashyira ku gatsinda uko byamera kose. Ikinyoma kijya kigira imbaraga bikagaragarira abantu ko ikinyoma gisa naho cya Satana azapfa adatsinze, n'abayoboke be bazapfa badatsinze, n'umwiheka bazapfa adatsinze. Yesu azahora atsinda, n'abamukurikiye bazahora batsinda, kandi Imana izahora yigaragaza nk'Imana. Ibyo mubishyire mu bwenge bwayo, bicengeremo bibageremo. Yesu yaranambye arindageza ku musaraba, araranya birarangiye, avuga ngo birarangiye, umurimo usoza neza. Ni nako nabagiye bamukurikira bagiye bagaragaza ubwitange budasanzwe, bakamunambaho. Yagiye abaha imbaraga zo kunesha ibyo abantu batekereza ko batanesha. Iri jambo ry'Imana usoma ukabona amasomo amwe namwe agenda agongana n'andi, rimwe na rimwe ukaba wakwibaza ngo ntabwo ari iby'Imana. Iri jambo abantu benshi bapinga. Nigeze numva amajwi aturutse kuri Satani anyura mu mamikoro ya radiyo asobanurira abantu ngo si ijambo ry'Imana ngo iriya Bibiliya. Reka mbabwire abasobanura banavuga ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana, bazaze mbabwire ukuntu nizeye ibyayo, icyo byamariye, imbaraga yavuyemo, icyo yakoreye umutima wanjye, ukuntu nabonanye na nyiri ukubyandikisha. Noneho tukibonanira imbona nkubone, akagira ibyo mbwira, akagira ibyo ansaba, akagira ibyo ambwira, akagira ibyo anyoboramo, akagira na byinshi asobanuriramo. None urakana ngo ni si ijambo ry'Imana? Ni ijambo ry'Imana, kuko ubushake bwo kwandikwa kuri iki gitabo nubwo ubona byinshi binagongana, ariko niho hakuriye harimo ubwenge. Ikitonderwa, aba no muri Simuruna buri wese yarabarebaga ngo akabona ari abantu bakennye utwenda twashiriyeho, ariko Bibiliya tubwira mu dukubo ngo ariko bari abatunzi, bari bagwije ijambo ry'Imana. Yesu waryandikishije ni mwiza cyane, ntiyifuza ko ari n'umwe uzarimbuka. Bona nubwo ibyaha byawe byaratukuye tukutuku muri Yesaya igice cya mbere, azabyeza direbise na shirigi. Nubwo waba waramaze abantu, haracyari ibyiringiro. Nubwo waba warishe igihugu cyose ukakirangiza, haracyari ibyiringiro. Umugome uwo ari we wese yava akagera, Yesu yamufasha, yamwunganira kandi yamukiza. Icyo gikareka tugisimbuke. Nabwo abantu bagaragaje ko bashaka kuzimangatanya iby'Imana bayobowe n'imbaraga Satani, ariko ntibigeze babigira. Reka ngeza gusa uyu munsi, reka nsabire buri muntu wese ngo acunge amahirwe ahabwa. Ikindi kandi amenye ko ibyo akora bigira ingaruka. Ikindi kandi ko bifite isomo bitanga. Turimo kwiga ibyaza kayo kuko bifite isomo bidusigiye. Tuzasubukura aho ngaho ubutaha. Turagushimye Nyagasani Imana yacu, kuko uri Imana idukunda kandi tuba bugufi. Utugiriye neza, uratwigishije, duhe gukuramo icy'ingenzi kandi tukwitegure nk'uko bikwiriye, mu izina ryiza rya Yesu. Hari igihe kizagera Mwami Yesu agarutse kutujyana iyo mw'Ijuru.
ati nimuze bana banjye